DJ Phil Peter numwe mu artiste cyangwa numwe mu banyamuziki, reka mvuga umu artiste kubera ko nikita rusange wagwandinze ndetse akanabikora mu myaka 10 ishize. Ntago watinya kuvuga ko DJ Phil Peter numwe mu ba DJ mu banyamakuru igihugu cyacu cyagize beza cyane, haba kuri radio ndetse no kuri televiziyo. Ibyo bihwana n'ikiganiro yakoraga kuri radio Isango cye ku Isango Radiant TV bitaga Isango na Muzika, kiri no mu biganiro byari bifite izina hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kugeza ku Isibo The Trace Live. Ariko ikintu kimwe nakubwira cyo this guy akora hit. Yuhereye ku ndirimbo bita Kuko yahereyeho Bombe, Emebrstone warura aho ngaro mu artist raho akora Kuko ari kumwe na Syntax, akora indirimbo bita Amata, akora indirimbo bita Bimame Amata ari kumwe na Social Mura Bimame ari kumwe na Marina. Izo zari indirimbo zose zabaye hit kuri no nta muntu n'umutazizi. Arongera angofrima indirimbo bita Gafoto n'itarabaye hitimo gake, ariko Peter yagarutse ku ndirimbo bita Thermometer ari kumwe n'umuntu bitake ni Sol. Ariko ahantu ubona ko DJ Philip ashobora kuba afite uburyo akora marketing y'indirimbo ze ndetse hari na strategy ndafite. Reba nk'indirimbo bita Jugumira numvaga ari indirimbo izaba isanzwe, ariko Peter project zose agiyemo indirimbo ziba hit. We have to put some respect kuri no mutipe kabisa. Indirimbo zose no mutipe agerageje kujyamo rwose ziba hit kabisa.